da vision mu gishanda bashuhuje nishuri ya kane mwitabira iri murika bikorwa iri murika gurisha ry'ubukerarugendo hano mu Buholandi nagira ngo mutubwire agashya mwazanye uyu mwaka gashya twazanye uyu mwaka urebye turashaka kuvuga ku ya Congo Nile Trail cyangwa se ya product nshyashya izwi nka Kivu Belt aho tugaragaza ko ubukerarugendo mu Rwanda butakiri ku ngagi gusa cyangwa atari ukuza ukareba ingagi gusa ugataha ahubwo hari n'ubundi bukerarugendo bugaragaza ubwiza bw'igihugu ubwiza bw'u Rwanda burebana n'iriya Congo Nile Trail aho utangirira ku Gisenyi ugenda usura ibyiza biranga u Rwanda ukarinda ugera Rusizi kandi hari produit nyinshi hari inyoni nyinshi muri ako karere hari abaturage ibikorwa by'abaturage hari ubuhinzi bw'ikawa twaje no kwimurika hano tubagaragaza uko ikawa ihingwa muri ako karere n'ukuntu itegurwa neza hanyuma tukabagaragaza na cya cyayi uko gihingwa icyayi cyiza cy'u Rwanda muri iriya misozi miremire none uko umuntu agenda akayakarinda agera Nyungwe na Nyungwe nka parike tukayivugaho kubera ko ntabwo ikunze kuvugwa cyane ariko mu by'ukuri ni parike nziza ifite ubwoko bw'ama primates bijya muri 13 harimo na chimpanze zizwi ifite icyakirara abantu bagendaho kirekire ifite inyoni ubwoko bugera muri 280 muri izo ugasanga hari izindi zidakunze kuboneka ahandi zigera muri 27 muze twita Albert and Gift Endemics 27 usanga muri Nyungwe ku bantu bakunda rero ibidukikije ni ishyamba ryiza kandi muzi ko imihanda igerayo bayikoze ni myiza cyane ubu rero wafashe ubwo bukerarugendo bwakorerwa ku maguru bwakorerwa n'amamodoka bwakorerwa no ku magari kuko muzi ko igihugu cyacu giteye neza cyane abantu baragikunda pe iyo barebye iriya misozi n'ubwiza bwacyo noneho bakarinda bagenda bareba ikivu n'abaturage ibikorwa by'abaturage ni bya bindi bishimangira umutekano bigashimangira bya bindi tuvuga ngo wa Thousand Hills cyangwa ubwiza bw'u Rwanda bigashimangira niyo diversity tuvuga y'u Rwanda atari ukuvuga ingagi gusa ubwo rero ni twaje kuvuga kuri iyo produit tukavuga na Rwanda nk'igihugu gitoya ariko gifite inyoni nyinshi dufite ubwoko bugera muri 700 bw'inyoni kandi twagiye gusanga abaholandi babikunda hari abaza rwose nk'uyu munsi twakoze presentation ku nyoni gusa ariko wabonaga abantu babyitabiriye babaza ibibazo byinshi hanyuma ikindi no kuvuga kuri ubukerarugendo bushingiye ku muco w'abaturage umuco nyarwanda umuco gakondo hanyuma ibyo byose bakiyongeraho na bya bindi basanzwe bazi bya parike y'Akagera kuba noneho ifite the big five kuba ifite nayo inyoni nyinshi kandi ari parike nziza cyane ikindi dusobanuraho ku Kagera nuko tumaze kubibona ko cyane cyane aka ni agace twababwiye baratangara hari n'abavuze ko bazaza kubera iyo mpamvu nabwiye ko maparike menshi dufite ya savane muri Afurika ariko Akagera gatandukanye cyane ku buryo n'abayapani iyo baje ubona bapfukama bagasenga bakumva ko Imana ari hehe cyokora twebwe abanyarwanda tukumva ko ari ibintu bisanzwe kuko Akagera karatandukanye pe ibyo rero nibyo twahoze dushimangira cyane urebye kandi byabashimishije urakoze cyane kanini.